nganashi ya chehebe abazapfa bakabagapfa natwa abasaza natu abasaza tugombye kumanuka tugenda tukajina tugafutuka tugatekera abandi ejukoma wala gutegereza ngo ali ngo emiryange zadufasha ngo abazungu bazadufasha ebyo omuntu w'impunzi otekereza kuliya niyemere kuba byabindi bavuze hari mvugo eteyesoni bakoresha ngo guhinduka efumbire ngo bazahinduka efumbire aho bali impunzi umuntu w'impunzi wese oteze ko UNHC arengera cyangwa oneza murengera uyuwe yetegure kuba ifumbire uko babimubwira kaga Kigali bimubwira impunzi z'urwanzi z'abanyarwanda b'impunzi niba murino gusoma ibintu by'amategeko mubifunge byose bitabo by'amategeko mubifunge mubijyane babivane ku meza bakore igikenewe igikenewe ni ugufata imbunda mugakura wose kibi umuntu wese webesha ngagiye gukora ubucuruzi ari mu cyuzi aho yahungiye nawe arategeje igihe cyo kuba ifumbire uwebesha ngo ari kwiga ngo azarangiza arabona akazi aho yagize nawe amenye ko azaba ifumbire vuba hasigaye iki hasigaye gufata imbunda ibyo muzajyimubwira ku ruhande gufata imbunda mu kubanya se kibi ni uburenganzira bw'uwo muntu nta muntu ugombye kubatera ubwoba ngo kubera ko mwavuze ngo mugiye gufata ngo umuntu yafate agombye gufata imbunda mubabwire baze barwanye kampani baze bandege kubera ko nabwiye ko impunzi zigombye gufata imbunda ndabisubiramo nta yandi mahitamo nta bundi buryo njyewe mbona ariko ikibabaje ni uko abize seminari seminari yonyine uru Rwanda nibo barutwitsemo umuriro wa gurumanyi abize seminari seminari hano mu Rwanda izwiho ubucurabwenge bwo guhindura abanyarwanda kubashyiramo umutima wirabura kuko sinavuga ko ari umutima uteye wera cyane cyane aho hantu iyo uhageze ukabyumva ubu rero niyo mugabo nawe uraza kujya ikamembe mu kanya gatoya baragushyira ikamembe niho uri busazire wenda uzajye ni moba Dixon niwe araneye Dixon bashobora kumusigingiza akabaho ariko niyo mugabo uragikamenda aho rero ubu reka ndekera wenda n'abandi urakoze cyane umuntu umwe yanyereje message nshaka kukusomera nabonye nziza hari ikintu navuze mbyibutse kubera ibyo Muzehe Ntambara avuze bishobora kugora abantu mbabwiye yuko ahantu najya hose nta kibazo niyo haba mu rupfu kuko nazagaruka noneho meze nabi ni ukuvuga ibyo navuga ngarutse urumva byaba ari ibintu bikomeye yaravuze ati kandi ibyo bintu nkubwira ni ibintu ngiye nkomeyeho ntabwo ni ukuvuga ntabwo byaba birangiye ntuzi urugero nk'ubu hagize nk'umuntu wumva n'urugero biramutse ari nk'ibintu byabaho akumva nk'ibintu uvuga akumva rwose kugira ngo yumve ameze neza nuko mpfa nzi ko yaba mbese akanakora ibishoboka byose ibyo bintu wenda bikabaho ni ikintu mvuze wenda kiramutse gishoboka kugira ngo nkubwire yuko kuri jyewe nta kibazo na gito y'ibyo bintwaye ibi nabivuga ukagira ngo ndikwivugira kuko ibyo navuga ngarutse yaba birenze kandi noneho hari n'abasigara bavuga ibindi bintu birenze ariko none ibyo jya ubwanjye navuga kuko jye ntabwo nivuga ko iyo umuntu apfuye biba birangiye buri turi muri studio za radiyo Ubwiyunge muri aka kanya muri kumwe nanjye Chantal Mukega na Felicie Hategekimana Abanyarwandakazi Abanyarwanda twagize amahirwe yo kubabonera umutumirwa Abanyarwanda bose bakunda ndavuga Abanyarwanda ariko bakunda ukuri uwo mutumirwa rero nta wundi mwese muramuzi ni Professor Charles Kambanda mbahaye ikaze kuri Radiyo Ubwiyunge mwasuhuza abatumva bose murakoze cyane kuba mwantumiye ndabashimiye cyane nshimiye abakunzi ba radiyo yanyu radiyo yacu turabasuhuza bose abatu abari kutumva n'abazatumva nyuma n'abari muri studio nibwira ko turi bugire ikiganiro cyiza murakoze turagushimiye Profeseri Charles Kambanda ni iby'agaciro kandi kuba wagize uyu mwanya wo kugira ngo tuganire kuri uyu munsi turabigushimiye abateze amatwi radiyo Ubwiyunge
turi kumwe koko na profeseri Charles Kambanda. Ikibazo cya mbere dushaka kukubaza profeseri Kambanda, urabona ko hari ikintu cyabaye gaterera nzamba ku gihugu cyacu cy'u Rwanda, cyane cyane ikintu cyerekeranye n'ubuhunzi ku Banyarwanda. Noneho hakaba harajeho ikintu cy'akarusho cyangwa navuga ko ari nk'iterabwoba, impunzi zahunze igihugu kuva muri mirongo cye cyane cyane muri 1994, impunzi z'umubare munini w'Abanyarwanda kugeza no kuri uyu munsi impunzi ziracyahunga. Leta y'u Rwanda aho kugira ngo itange ihumure kugira ngo Abanyarwanda batahuke bibone mu gihugu cyabo, ahubwo yashyizeho ikindi kintu gikomeye cyane cyo gusanga Abanyarwanda ahantu bahungiye bakajya kubashimuta, bagasanga Abanyarwanda ahantu bahungiye bakajya kubicirayo, ndetse ku buryo bashyizeho ikintu cy'iterabwoba kirenze imbibi z'u Rwanda kikajya no mu bindi bihugu mu rwego mpuzamahanga. Nko mu rwego rw'amategeko, Profeseri Charles Kambanda, itegeko riteganya iki ku mpunzi? Impunzi itagira kirengera, haba igihugu yavuyemo n'igihugu yahungiyemo, ikaba idafite amizere yo kubaho bitewe na leta y'igitugu cyangwa leta y'iterabwoba, amategeko avuga ko impunzi yagombye gukora iki, cyangwa mu rwego rw'umpuzamahanga icyo bakora kugira ngo impunzi nawo yumve ko igomba kubaho nk'ikiremwa muntu, biteganya iki Profeseri Charles Kambanda? Murakoze cyane. Ubundi riri itegeko riproteja impunzi, itegeko mpuzamahanga riproteja impunzi, ryagiyeho kubera situasiyo kiriya gihe yari ihari y'abantu bagiye banyagira mu bihugu bitandukanye bahunga ziriya ntambara zo muri Europe, noneho cyane cyane ziriya ntambara zo muri Europe, noneho abantu bakibaza ati se iyo umuntu ahunze ko abahunze leta ubundi yakagombye kumurengera, ariko noneho akaba yihunze biragenda gute? Niyo mpamvu iri tegeko barishize barihaye umwihariko, barihaye ishami ya ONU rishinzwe impunzi UNHCR, akaba ariyo custodian waryo. Bavuga bati iyo umuntu ahunze agombye kugira umuryango mpuzamahanga umwitaho, n'igihugu kindi gishasha kimwitaho. Niyo mpamvu y'abantu bahunze bakajya mu gihugu runaka, ntawaba mu maboko y'icyo gihugu bahungiyemo gusa, aho baba bari maboko ya ONU. Iyo ONU ikaba represented na UNHCR. Ziriya imizizo yose ibidashoboka gukora ku mpunzi nka kubasubiza iwabo, kubatoteza, kubambura uburenganzira, kubera ko baba bahunze kwambura uburenganzira igihugu baba bagiyemo, kigomba kubaproteja gifatanyije na ONU, kikaba uburenganzira bwose bugenwa na iriya convention, iriya convention ya proteja impunzi. Yewe bakanatuzwa, bagashakirwa aho batuzwa mu gihe baba badashoboye gusubirayo, none bagatangira ubundi buzima mu gihugu, bakatuzwa bakabura n'ubwenegihugu w'igihugu baba bahungiyemo. Iyo icyo gihugu kidashoboye kubaproteja cya kabiri bahungiyemo, iki gihugu kigafatanya na UNHCR, n'iki ni igihugu cya gatatu cyafasha iyo mpunzi kugira ngo ijye ahantu izabonera amahoro. Ni ukuvuga ngo iyo impunzi agiye mu gihugu runaka, tuvuge abantu bahungiye muri Congo, ubundi Congo imaze kubona ko itatanga garanti ku mpunzi, ku buzima bwiza bw'impunzi, no kubafasha gutangira ubuzima bushyashya nk'abenegihugu bo muri Congo, Kongo yagombaga gushaka igihugu cya gatatu gifite umutekano cyangwa umudendezo, noneho bakumvikana hagati y'igihugu cya UNHCR na Kongo cyangwa n'ikindi gihugu umuntu aba ahungiyemo.
amategeko yo ngira ngo yo turi kuvuga ikibazo cya cyo Rwanda cye munsoro ntawo tugomba no kuvuga amategeko mushobora kwibaza ati duteko turi kuvuga amategeko ibintu muza mahanga ni kugiteta kuvuga amategeko buriya muri politiki ya Kagame cyangwa mu bugizi wa nayo wa Kagame hari ibintu yabanje gukora cyambere amini ubugizi wa nayo wa Kagame nta uri paraxida nebintu byabaye plan bigapangwa neza mu bugome buteye ubwoba urese ko nabamwe bamufashije kubipanga byarangiye bagiye mu buhunzi nabo bamwe akanabashaka kubica so muri iyo gahunda y'ubugome Kagame yakoresheje ibintu bibiri bikomeye cyane bitatu bikomeye cyane cyambere Kagame yagiye yakoresheje kiriye kitwazo cya ikintu cye kiriye yaremye kitwa Tutsi genocide bityo ku mpunzi zose z'abahutu agahita abashakira ikintu arashobora gukoresha cyumvikana gisa nkaho cyumvikana mu matwi y'abantu badatekereza cyane akabiyemera guci gusa noneho we agataho akabona ibyo yeshakiye cya kabiri yakoze Kagame yagiye mu bucuruzi bw'intwaro buriya Kagame mu bucuruzi bw'intwaro zitemewe Kagame n'umwe mu bantu ba mbere bakora ubucuruzi muri kariya karere na kure yako muri Congo yabitangiye ari kumwe n'uriya abantu bemera Victor uriya bafashe warafunzwe hano wo mu Rusiya wo mu Rusiya wacuruza kimbunda byabo bari abantu ba mbere bacuruzaga imbunda muri Congo akajya muri Sudani arahari aracyuze nko imbunda muri Central Africa arahari aracuruza ari mbucuruzi utemewe bw'imbunda cyane cyane ntoya ahantu hose kandi ibihugu turi kuvuga bifitanye isano n'impunzi zahunze u Rwanda kubera bamwe abenshi niwo bari cyangwa bamwe niwo bari cya gatatu yakoze Kagame ni uguha abazungu b'ibisambo kubafungurira igihugu cy'u Rwanda ati ngicyo umukore ibyo mushaka nanjye munyemerere nkore ibyo nshaka muri gufungura imiryango yakoresheje ibintu byinshi yakoresheje ruswa y'igitsina yagiye ashaka abanyarwanda kazi akabacomeka abantu bamwe bakora muri za ziriya imiryango mpuzamahanga ikomeye bakagenda noneho akabacomeka n'aba bagabo noneho bamwe bakamba bamwe baranarongowe n'abo bantu cyangwa abandi bakora ibiraka gusa bagakubita imyaka amezi cyangwa iminsi gutyo abandi abanyamahanga ruri kuvuga bo yabahaye amafaranga cyangwa abaha amafaranga abandi abezeza kubera iyo network nawe yakoze y'ibi bisambo bya Tony Blair n'ibindi byose akabezeza ko azabafasha kugumana akazi kabo cyangwa kubona akazi muri iyo miryango mpuzamahanga abandi akaba amasoko none uwo muri iki kibazo cya ONU amini cyagiye mpunzi reka tuvuge kuri UNHCR buriya UNHCR ni wo muryango wa mbere Kagame yapetwetwe yinjiranye kuva hejuru kandi abifashijwemo na Tony Blair n'abari abasorosi aba Bill Gates mutigute UNHCR inyuramo amafaranga menshi ya ONU yo gutunga impunzi no kubavuza no gukora ibiki aho niho ba Gates bingiriramo nzawo abashefu baba ONU bingiye baba UNHCR bingiriramo noneho we Kagame akaba amasoko ati yewe ko muri ibihugu byose bifite akavuyo mafishe za business zanjye zose za network zanjye
abasirikare nshobora kuva kubaha nta muntu mu gihugu zamba zanga abasirikare banjye mbajyanye hehe abasirikare nabanjye ntabari abasirikare b'igihugu nta muntu ushobora kumbaza mu gihugu cyose mwe mumbwire gusa uwo mushaka njye wenda bahageze murebe bye biryo biriya bafunguye ngira ngo muzi ko UNHCR ifaranje na Kagame bafunguye no uruganda rukora ngo senze ibiryo bifasha abana b'impunzi bimeze gutyo hariya muri muri karitiye ngira ngo ya industry prison bita industry area muri Kigali yafunguye byose deko yababeshe ko bikorwa mu Rwanda ngo babigura mu Rwanda none bakabyongeraho value ariko yabiguraga Uganda akajyanayo ibigori akagura ibigori ibishyimbo za soya zose akazizana mu Rwanda none akazigura indinga none bakakubitaho uko bipapuro bakakubitaho uko byakorewe mu Rwanda ariko mu byokuri ari ibiryo bya UNHCR abari abantu bakora none bakabigurisha muri UNHCR ikagenda ibigurisha mu mpunzi zo muri mu Congo mu Rwanda muri Uganda Tanzania kugira ngo mwageze no kumva ko Uganda aho Uganda igiranye ikibazo na Kagame babujije UNHCR kugurisha ibiryo kujyana ibiryo bikorewe mu Rwanda bakabibabuza ati ntabwo mushobora kubizana mu mpunzi ziri muri Uganda so UNHCR na Kagame n'abantu ni kimwe ni bamwe yarabafashe noneho akaza ku bakozi bajya muri UNHCR bajya mu Rwanda cyangwa muri kariya karere akabacomeka indaya z'abanyarwandakazi abanyarwandakazi babu za akazi bariga bakabura akazi ekonomi yarayishe noneho na za demwayi bakagenda bafata bariya bakobwa kigendo uryamane n'uriya yaje gukora mu Rwanda kino ukiraka ntutabikora barakwija nubwo Kagame yafatiye UNHCR noneho turi kwiga turi kureba akarengane k'impunzi z'abanyarwanda mu karere kariya cyane cyane muri kariya karere noneho movement ku isi iriya yitwa abitwa ba liberals bitwa ko bafasha isi yose murabona ko abe benshi ni abademokrati bari abademokrati yari yamaze kubigirana murabizi ko Kagame ari mu bantu ba mbere batere inkunga bateye inkunga iriya fondasiyo ya Clinton nageze no kubona akadosiye bishoboke ko avuyeho bazamurega money laundering kubera ko yazanaga nabonye dosiye hano ko Kagame yazanaga ibifaranga byinshi cyane bitandukanye n'amategeko areba kujyana amafaranga kuva mu gihugu kimwe ujya mu kindi yazanaga za cash nyinshi cyane mu ndege ye numvise ko nabonye ko hari n'uriyo mukobwa wageze kuba atinigeno mu gihe cya Obama yagiye kwakira ibifaranga byinshi muri briefcase na bijyana kwa Bill kwa Clinton bari aba Clinton babandi bafite za organizasiyo zikora na bya hafi na UNHCR n'ibindi biorganizasiyo bikomeye ku isi yarabigaruriye akagenda bakubita amafaranga kubera ko iwe afite amadeni nta muntu mubaza mu Rwanda rwara n'uruwe na karima ke arafata amadeni aya madeni uko ayafashe akagenda akayakubita abazungu bose bakabaho neza noneho ibyo bikatuma akora icyo yishakiye kumuze z'abanyarwanda nayo mpamvu ubona sasa hivi ibintu byose Kagame agenda akora ku mpunzi bisa nkaho bamwemereye ati wowe nta kibazo ni wa mwana nyine omena omuheya bakamuha undi ku buryo yageze nawe yica n'impunzi ziri mu Rwanda akazirasamo ibintu kirazira amategeko mpuzamahanga no muri politiki mpuzamahanga yo kurengera impunzi kirazira ko igihugu impunzi zagiyemo kibarasaho kandi mwebwe ko yabarasheho UNHCR anacyo yavuze barashekese tekereza UNHCR kutavugira n'impunzi zibari abakongomani bari muri mu Rwanda tegere kivuga Kagame akabarasa akabafunga nta muntu wamubajije awo nawo
analize yacu egombye kuganisha kubera ko zibaye munze beba umusa sivi today murabona impunzi z'abarundi zageze nawo zandika zandika zize nawo zandikira leta yabo zibabwira ati nyaboneka twewe dushaka gutaha ariko turafashwe kubona ntabwo twemera gutaha mwumvise ko UNHCR umuvugizi wayo aravuze ngo ngo kireka impunzi zize wazo zikatubwira ngo zishaka gutaha nibwo dushobora gutangira kwiga ikibazo cyawe tekereza impunzi ziri mu Rwanda zihote wana polisi y'u Rwanda zishoboye kwandikira leta yabo zibabwira nyaboneka mudufashe kuva hano twaje twahungiye mudufashe tushaka gutaha noneho umuvugizi wa UNHCR alikubwira ngo muze hane wacu Kigali mutugwire ngo ko mushaka gutaha tutangiye kwiga dosiye yanyu abo avuga ngo bagwire impunzi zije kugwira ni bademwaye nizemaneko za Kagame ni babazungu Kagame yacumese ziriye nda yaze afite hariya ni babani ahandi batashobora no kugira ntababemera no kugenda ngo bagezeyo icyifuzo cyabo Professor Kambanda mbabarire ntabwo no kugukamya ijambo nk'ukuri kubivuga mwitegereze abayoboye igihugu uyu munsi nabo bahoze ari impunzi zabaga mu bihugu duturanye nawe wabaye impunzi urabizi zafashe ubutegetsi muri 90 zatangije intambara muri 90 zifata ubutegetsi muri 94 bavugaga ko babujijwe uburenganzira ko bafite uburenganzira bwo gutaha begura intwaro batera u Rwanda ndetse ubutegetsi bw'u Rwanda bwemera imishyikirano ko bagomba gutahuka mu gihugu cy'u Rwanda ariko ikibazo cyabaye cyane cyane giteye inkeke cyangwa giteye ubwoba ni uko bamaze gufata ubutegetsi batigeze bakanga ihumure ku Banyarwanda yaba ari abari imbere mu gihugu ndetse n'impunzi zari zashoboye kwidepasa zahungiye hagati mu gihugu murabizi nk'ibintu byabereye Kibeho ingabo za ONU zari zihari iyo hasteri yari ihari hari n'amafoto njya mbona n'abazungu bamwe bo muri ONU barimo guseka barimo kugenda hejuru y'imirambo barimo guseka none ibyo bintu uko byabayeho kugeza kuri uyu munsi kandi hakaba hari umubare w'impunzi uruta umubare wari uriho imbere ya 90 inkotanyi zitera ndetse abantu bakaba bavuga buri munsi izo nkotanyi zari zishimye ko bamwe batahutse basubiye mu gihugu bakaba barabaye impunzi hakaba haraje akarusho ko kuvuga ko bagomba gukurikira umuntu aho yagiye hose bakamukandayo bakamwica noneho ibyo bihugu mpuzamahanga byabaye byose byabaye barebera ntibagira ikintu bakora no kugeza kuri uyu munsi bajya no mu bihugu uruhare rw'impunzi noneho nubuye mu mategeko mpuzamahanga ndetse no mu mategeko agenga impunzi kugira ngo ibyo byose biba ntihagire ubarengera impunzi za politiki impunzi za rigenda zite Professor Charles Kambanda yego ni nabyo navuze dutangiye iki kiganiro tuti turakora ikosa turi gukora ikosa turi kuganira ikibazo cy'amategeko kandi turi kuganira ntawe gihuriye n'amategeko turi kuganira ku bugizi bwa nabi Kagame akorera impunzi kandi tumaze kugaragaza ko yifatiye eri imiryango yarapfuye eri imiryango yahagombye ubundi impunzi yishinganiwe custodian we impunzi na UNHCR ariko yarayifashe yose kubera ubucuruzi kubera ibintu binabo binabo bajya mu bintu bya nini noneho ndiwe igisubizo y'imiryango cyazo cyangwa murakibona ko impunzi zigombye kwirwanaho gutegereza ngo hari ngo emiryango izadufasha ngo abazungu bazadufasha ibyo umuntu w'impunzi utekereza kuriya niyemere kuba bya bindi bavuze hari imvugo eteyesoni bakoresha ngo guhinduka ifumbire ngo bazahinduka ifumbire aho bari impunzi umuntu w'impunzi wese uteze ko UNHCR arengera cyangwa ONU zamurengera uyu we yitegure kuba ifumbire uko babimubwira kaga Kigali babimubwira impunzi z'u Rwanda z'abanyarwanda b'impunzi niba muri no gusomera ibintu by'amategeko mubifunge byose bitabo by'amategeko mubifunge mubijyane babivane ku meza bakore igikenewe igikenewe ni ugufata imbunda mugakura wose kibi umuntu wese wemesha ngo agiye gukora ubucuruzi ngo ari mu cyuruzi aho yahungiye nawe arategeje igihe cyo kuba ifumbire uwemesha ngo ari kwiga ngo azarangiza arabona akazi aho yagize nawe amenye ko azaba ifumbire vuba so, asigaye iki asigaye gufata imbunda
Ili mutaza muzaji mubi ila kumuhande gufate mbunda mkuwanya sechimi na urenga zila buwa munu na munu gombi kubate roguwa ngo kubera ko mwavuze ngo mugiye gufata ngo mu yafata agombe gufata imbunda mubabwire baze barwanye kambara baze bandeje ko yako nawiye ke muzi gombe gufata imbunda ndabisubiramo ntayandi mayitamo kabundi buryo ngewe mbona e muzi shora koresha ibyo amategeko mubiye gorere gufata imbunda muke mukarwana ku urenga abantu bakarwana ku urenga nzira bwabo icyo nicyo Twitter justified war omutakatifu Thomas Aquinas niwe wa mbere wa filozofa b'amategeko watangije iyo teore yo gushyira ku ruhande amategeko shyira amategeko kandi Thomas Aquinas amategeko yari yazi neza yaratubwiye ati igihe kiragira mugakura aya mategeko ku meza mugavanaho ibyo byanyu ku meza mukagenda mukarwanira uburenganzira bwanyu mugafata imbunda mukarwana kugira ngo mwisubize agaciro mwisubize uburenganzira bwanyu Imana yabahaye Thomas Mutakatifu arabitubwira neza Thomas Aquinas Mutakatifu Thomas Aquinas nta muntu n'umwe uzakurwanaho justified war cyangwa intambara ya ngombwa cyangwa ikenewe nta muntu uburenganzira bw'urengana umuntu urengana wese afite ubwo burenganzira bwo kurwanaho so mutazongere no kumbaza ngo amategeko abivuga wiki no amategeko muyihore tembunda mukarwanya se kibi abantu bakarwanya se kibi niyo obligation dufite nta kindi urakoze Professor Charles Kampani rwose ubuze ijambo ryo riranyuze kandi rize ko buri munyarwanda wese aho ari hose abyumvise amategeko tuyashyira iruhande kuko mu Rwanda nta tegeko rihaba nta tegeko rikurikizwa urakoze kutubwira uti muhaguruke mwirwaneho justified war nihagira ubabaza ngo uvuga ngo mwatanye ngo mwabuze intambara mwabwiye ni kambanda wabivuze baze bambaze iyo batera abantu buba ngo wabuze intambara ngo bagire bo baze bakora iki ntabo barwanye biriya byihebe ntabo byarwanye biriya byihebe bitemagura abantu sasa hivi kanone ubu iyo uvuze ngo mugombe gufate mu nda mugakuraho biriya byihebe bakabura basakuza ngo muravuge intambara ngo mugiye nyumvise hari igihe nduhongire ngo yagiye ngo akavuga ngo kambanda ngo kubera ko ngo yavuze ngo intambara ngo bagombye kumubaza kambanda ndabisubiramo nta yindi possibility ngewe mbona isigaye uretse gufata imbunda kubera ko ni ururimi Kagame azi abantu bagahangana na kiriya cyehebe abazapfa bagapfa natwe abasaza tugombye kumanuka tugenda tukagenda tugafuta tugatekera abandi igikoma voila ntabwo tugombye gukomeza kurebera se kibi ari abantu kuriya ntabwo bishoboka kubera ko Imana yaturemye mu ishusho yayo ikaduha uburenganzira ikaduha ubushobozi bwose yifuza ko dukomezanya ubu burenganzira no kubaho neza se kibi yaraje shetani ejo bundi nanditse mvuga ngo u Rwanda rwateje cyamunara na shetani kandi shetani niyo yateje cyamunara ikiha u Rwanda ibintu byose mubona mu Rwanda ziri gukora nta na hamwe biba uretse mu gihugu cy'ama shetani none w'abantu bakahora ngo bagiye ngo bari gusoma amategeko muyashaka wiki niba abantu badashoboye gufata imbunda bakicike cyangwa rukicike tuzahinduke ifumbire cyangwa se nkabiya bindi hari akantu kavugaga kanyura gakuri radiyo Rwanda kera babazaga uwo mukecuru abanyamakuru ati mukecuru noneho buzagenda gute mukecuru yavugaga inzara yatwike abana barapfuye inzara noneho bakavuga ati umukecuru akavuga ati wampa akanyama nka noneho umukecuru bakambaza ati ibi noneho bizagenda gute ati mani zabijyanire so natwe niba tugeze kuri despair niba tumanusa amaboko tuvuga ati mani zatwijyanire tuyashyire hejuru amaboko ariko tureme gukomeza kubesha ngo turi kwiga ngo turi kuvuga amategeko mpuzamahanga muvuga ko amategeko mpuzamahanga mugiye muhanganye n'ikihebe nka kiriya cya Kagame n'ibindi bakora ibyihebe ntawo babirwanya bakoresheje amategeko ibyihebe babirwanya ku muriro murafata umuriro mukabitwika bigayi bikagenda gutwika biriya byihebe biriya ni ibyihebe bigombye kuvaho
kandi yakoreshejwe ingufu cyangwa ururimi byumva ibyo no uburenganzira dufite n'amategeko arabyemera. Urakoze rwose Professor Kambanda. Bariya bibye byihebe nta tegeko rikurikira rikurikiza. None abari hanze aho gupfira hanze aho kuba amafumbire kuko babyivugiye nibahaguruke duhaguruke twese turwanye sekibi. Hanyuma nkaba nakomezaho nkibaza ikindi kibazo. Ejo bundi mu kwezi gushize menya ku itariki 24 z'ukwezi kwa 7 do FPR yitwabonye ibaruwa ivuga ko yakiriye umugabo witwa ngo Adam Amin Hassoun nize ko mbivuze neza. Uriya ngo akaba yaramaze imyaka 15 afungiwe muri Leta Zunze afungiwe kubera ibikorwa bye bya terorisme. Kuko rero amaze gufungurwa bagura aho bamushyira kuko nta nationalite yari nta bwera igihugu yari afite. Kuko Amerika ntiyashakaga ko akomeza kumana ubwenegihugu bari bamuhaye kandi menya aturuka muri Libani nabo bari bamwanze. Kagame rero arambura amaboko ati naze ati twebwe rwose turamwakira. Kandi tukaba tuzi nyine ko yakoze ibyo ngo yakoze za fundraising ashaka gufinansa amavuma y'abateroriste cyane cyane undi mugabo witwa nawe Mustafa kandi akaba ari mu Rwanda. None nkaba nabaza abo bantu nkabo Kagame yagumye gukurura mu Rwanda arashaka abamukorera ayo mabombe nyine yo gukomeza terorisme hirya no hino cyangwa hari urukundo rundi abafitiye. Ariko se kandi nkongera nkibaza Professor Kambanda, icyo ni igitekerezo njyewe nigiriye. Uriya mugabo ntashobora kuba wenda ari umwaktiviste arwanira koze ye nubwo atera amabombe n'iki asutana abatera amabombe bakanakora, ariko akaba umwaktiviste urwanira nyine koze nyayo asha nyine tutazi twebwe ariko koze ashaka kugeraho. Iyo bashaka gutanga amafaranga mu gihugu ntabwo ari ngombwa ko batanga amafaranga mu gihugu kwakira uriyo mugabo. Icyo Amerika yari gukora yari kuvuga ati Lebanon tubashyizeho ibihano niba mudashaka kwakira, ubundi mategeko yacu ya US yo igihugu cyanze kwakira umuntu wacyo udashaka ku butaka bwacu, perezida Congress yamuhaye uburenganzira mbere yuko ikintu kiba cyangwa icyo kibazo kiba. Kongresi yamuhaye uburenganzira kandi na constitution emu uburenganzira kubera ko constitution yacu era perezida ibintu byose birebana na diplomasi ne bijya mu ngufu za diplomasi za perezida kireka bya byo kwemeza amasezerano mpuzamahanga. Noneho iyo igihugu runaka cyanze kwakira umuntu wacyo dufite ku butaka bwacyo, perezida ahitafatiye icyo gihugu ibihano kugira ngo cyakire umuntu wawo. Ni ukuvuga ngo nimubwakira uyu muntu wanyu udashaka ku butaka bwacu kandi turabafatira ibihano. Urabibona ko iyo bigera kuri iyo levo igihugu cya mbere Amerika yari gusunika cyari kuba Lebanon. Hari nanone abantu bakoze hypothesis bavuga bati wenda kubera ko na Israel eramurwaye uriya Amini kubera ko uyu wa mugabo Amini aranafasha mitwe yo muri Palestine ngira ngo arabafasha cyangwa yabafashaga cyangwa arabafasha. Abantu bamwe bakavuga bati wenda Israel yapanze na Amerika ngo bamujyane muri mu Rwanda kugira ngo bamwikireyo. Ibyo nta na hypothesis nayo ntabwo ikora sense kubera iki? Kubera ko iyo Amerika ishaka Israel ishaka kwicyura iyo mugabo cya mbere bashobaga no kumwikira mu buroko hano ntahavemo. Cya kabiri byari byoroshe Israel kugenda kwicyura iyo mugabo muri Lebanon. Israel yari kubwira Lebanon ati mufate uyo mugabo wanyu muzane hano maze tumwice, ariko ntabwo ariko byagiye. Noneho tukasigaye twibaza tuti ese yagiye gute? U Rwanda rwagiyemo gute? U Rwanda rufite iyi mibare. Kagame tuvuga Kagame ni gute yafashe umugabo uyu mugabo na Israel yanga urunuka kandi bivugwa ko Israel ari inshuti ya Kagame?
ibyo byo kubayiza yari inshuti ya Kagame ngira ngo ntabwo turi butinde wo kubera ko muri iki gihe ngira ngo abantu benshi bakurikira politiki mpuzamahanga barabizi ko umubano wa Israel na Rwanda na Kagame ntabwo ukiri wa wundi byarahindutse cyane nabyanditseho ngira ngo binshi abantu bashaka kubashobora kubishaka byarahindutse cyane so nubwo hano buri kubona ibintu byoroshwa Kagame akora muri politiki mpuzamahanga ukuntu yabeshaga cyangwa yebeshaga ko ari inshuti ya Israel ariko noneho agahinduka akajya muri Qatar akajya muri bihugu mu gihugu nka Qatar gukora business nabo akanabatumiza mu karere akanaba wa possibility yo kubaka iki igihugu cyendeje mu karere kandi kari ya karere na karere kabazwa mu kabarizwamo abanyamerika abongereza na Israel ubwayo sasa ukibaza ati kuki yatumiye abantu bameze kuriya mu karere niyabini nyine wa kuita kubatisha cyangwa kugerageza cyangwa kugerageza ibintu n'ubwo bidashoboka cyangwa kubwira ubuzi bwa Kagame ngira ngo umubare ya Kagame mu kwakira uriya mugabo yabikoze wenda gushimisha uriya mugabo wo muri Qatar kubera ko mugabo wo muri Qatar akorana neza n'imitwe uriya mugabo Amini akorana nayo kandi uriya mugabo wo muri Qatar ni nawe akorana n'ikindi cyehebe kimaze igihe kiri Kigali cyakoraga muri biriya byehebe byo muri Sahel sasa ugasanga kiriya cya Mustafa ukabona Kagame ari kugana kuri iriya groupe niwo abona ubuzima a business kandi Grimm tubivuge ko hariya hose ahabona na business yo gucuruza imbunda ziriya cyane cyane ntoya urabibona ko muri Sahel arazicuruzayo hariya muri Congo rwose arazicuruzayo ziriya imbunda nawo abona amafaranga menshi muri iki gihe mu bintu bya fraude y'imbunda so kuza uriya mugabo Amin muri mu Rwanda kandi bihura neza na politiki y'uwo mu gihugu Kagame afite politiki y'iterabwoba mu Rwanda bishoboke ko wabona ukuntu DMI cyangwa polisi ye na gisirikare ba benshi muri gisirikare cye na polisi ye n'inzego z'umutekano n'ibyehebe nyine bisigaranye kubona ubushobozi ubumenyi n'ubushobozi babiriya byehebe nko gukora amabombe mu bintu bitandukanye bakagira baturise amabombe ku mihanda bakibiturisagaho bitwisaho amabombe kubera ko sasa hivi hamaze no gukora abantu yabahinduye urabona ukuntu abasore batekereza mu Rwanda kandi bamwe ntabo babikora ngo kugira ngo bashimishe Kagame nako batekereza nubwo bize batekereza nk'abana kaba Kagame abonye chance opportunity yo guhinga generation yose ayihinduye ihene izo hene abantu mubona ku mbuga cyangwa muvugana kuri matelefoni bategerezanya ihene biroshye kubabwira kwifunga ibisasu bakicya abantu ibyo nibyo Kagame ashaka mwibuke ko yanabivuze kera ati Kigali rwanaza rusiga umunyonga ariyo muyonga ntabwo zarusigamo ikintu na kimwe nabyo tuvuga muri strategy abantu bashaka gutekereza gufata imbunda kuvanaho kirigiye bagomba no kumenya ko Kagame afite ubushobozi bwo gutwika kiri gihugu cyo mu gihe abantu batekereza iyo plan yo kugikuraho bagomba no gutekereza ukuntu batabara kubera ko Kagame munsunise cyane yatwika igihugu cyose cyangwa iyo mujyi wose yawutwika so mu gushaka ikebe nka kiriya cya mini kize kigishe abantu kubafunga amabombe kandi hari n'ikindi kintu ikigabo gifite kizi kurusha n'aba abantu benshi gukora hacking mu computer mu ordinateur ni mu bintu bamureze hano harimo no gukora hacking ni ukuvuga ngo Kagame ashobora kuba inaciye yagifashe kigere kimufashe mu bintu bya computer kugira na ma computer y'ibihugu baturanye cyangwa n'abandi ku isi kiriya ni umugabo uzi gukora hacking ku buryo bwo hejuru cyane ku buryo yashakaga no kwinjira muri system ya Amerika umuntu washakaga cyangwa wagerageje kwinjira na system ya leta ya federal government ya Amerika ya computer ni gute ata
ingira na makompyuta yo muri Uganda yo mu Burundi ya hehe icyo ni kihebe Kagame yajyanye kuberera ibintu byombi bitatu icya mbere bimufasha kwegera area group ya bari aho muri Kata bari aba Mustafa no kugurisha imbunda ze muri ziriya group icyo ni icya mbere cya kabiri iki kihebe yakijyanye mu Rwanda kumufasha mu gukora amabombe no kwifunga abari abana bazifungaho amabombe batwisa abantu icyo nta gushyigikanya bihuraneza na politiki ya iterabwoba cya gatatu kiki yajyanye mu Rwanda ni expert ni umuntu uri ku rwego rwo hejuru mu gukora hacking ni ukuvuga ngo azafasha Kagame mu kwinjira na computer yo mu karere mu bihugu byo muri kariya karere abinjirane arebe ibyo bakora cyangwa yishyigike ibintu byose ibihugu biriya bishobora kuba biri gukora muri computer za sinzi niba bizamuhira ashobora kuba kikebe nta kintu ashobora kuzarangira atashoboye kukibyaza umusaruro uko yabifuzaga kubera politiki yo muri kariya karere ukumemeze na politiki mpuzamahanga ukumemeze kandi ukongeraho n'ibibazo biri mu Rwanda abanyarwanda bashobora kuzamutsimbukana cyangwa ibihugu bikamutsimbukana burya yebeshaga akomeye cyane ariko hari ubuntu nabwiraga tuganira bisanzwe nkavuga ati iya yebesha iyo byibura umwana umukobwa we aho kugira ngo agende yige utuntu mutundi niyo yakoze mu metreze hano yize ngo utuntu tugezeho ku isi bavuga tuvugwa ku isi niyo yize yakoreye mu masters kundi ki professor Kambanda uduki tugize uduki utuntu bose tuvugwa ku tugambo ni iyo mazi metreze uri umukobwa yakoze Habari ya diplomasi oya ni njye we na iyo metrize bakoze muri Columbia University nayigizemo uruhare kuyikora twayikoze na Professor Mamudani Professor Mamudani yari tayarizaje Uganda yagikoze Professor Mamudani ubundi yigishaga mu gashami kitwaga African Studies ariko noneho uriya Mamudani yigiye Uganda yaje hano nawe akahiga ariko yavuye Uganda mu gihe cya mini akaza hano akabona no mu Buhinde ava mu Buhinde ariko yaze hano akabona ibyangombwa byo kuba hano noneho mu gihe iriya metreze ya African Studies yabulaga abanyeshuri ariko noneho Mamudani akavuga ati ko dufite abana babakire benshi bava muri Afurika baba bashaka kwiga muri Colombia ariko batashobora kubonamo amakuru bakwiga kubera ko ntabo bashoboye ntabo bamwe badafite n'ubushobozi bwo kwiga ariko bafite amafaranga reka tubahimbire matrix yitwa current affairs ni ukuvuga ngo tugezeho ku isi utugambo tugezeho ku isi oh my god niyo matrix njyewe na image ndazifite muri nini yanjye na Mamudani twandikiranaga namusabiye namugiriye inama ati hari abantu twabashiriyemo akantu ka international law tukabanashyiramo na introduction a diplomacy muri diplomacy o diplomacy tukagashyiramo muri iyo program yaransubije ati muri faculty na bashobora kubyemera kubera ko ibi bintu bisaba ubuhanga kubyiga kandi abantu tujyana muri iyo program nta bafite intellectual competence yo kwiga ibintu nka biri barabyanze kubashyiramo kiko tu mwenye kiko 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 ashaka kubigi hanga yari ufata vana yari kiga ibintu vya siyansi akabajyana mu gukora nka biriya vya anti missile kubera ko iyo ndege ye avuga ngo ifite missile mu kirengo nabwo ayitera missiles navuze ati ebyeze ntambara zose agenda mu kwisi akarakaza abayahudi akarakaza abanyamerika akarakaza abaki kandi aribo bamukorera repair cyangwa service ya ziriye ndege ze
igihe cyose bashaka kumwica bamwica kandi ahora mu kirere so gushyira muri koordinateri ukayibwira ati if this then this iriya antayimiza yikoresha na ordinateri nuno antayimiza ukayibwira ati okay nava ku kibuga iki niki amasaha aya naye agiye kuva ku kibuga antayimiza ebe switched off kugeza iminota 40 avuye ku kibuga none uwo muri iyi minota 40 bakayirasa tubiriya antayimiza yo ni compute ni ordinateri antayimiza ikoresha na ordinateri kandi ordinateri ikoreshwa na if this then this and this sasa ibyo yebesha ngo nta muntu wamukoraho ngo kubera ko agenda muri antayimiza ntibyarebesha cyane kereka iyo yibura yigisha umukobwa we gukora ibi bintu bya nini ariko abantu bakora abantu bamukorera service yende antayimiza yo kandi akaba aribo agenda arakaza bishobora n'ukumukorera agatendo bakamurasa nubwo iyifite ariko ikaba ineffective cyangwa se ugiye kuyikorera nini kuyikorera maintenance cyangwa service aho bakayica ikagina mu kiye ntikore aracyamukeneye ariko cyane nyabatabikora biye bintu ari gukiniramo koko erega nabyo abantu bamwe bebesha erega abantu bajya bebesha cyane kandi byatangiye na kera njyewe muri 1995 nabwiye abantu bo muri FPR bamwe mbabwiye ati aya mahano mukoze hano bizagira aho bayababaze bamwe nababwiraga nabana twari tukiri abasore twariganye tubana mu mazu bamwe ati ariko aya mahano muri gukora bakoze kuva mu gitangira mukayakoresha ubundi muri 1994 nubwo mwashoboye kuyafunga ku interahamwe ariko igihe kizagira bayababaze bamwe muri bariya abantu bambwiye ngo akambano urabe wowe uzana ikindi bintu by'igipagiri hano kugira ngo abazungu bazageraho banga gukora na FPR reka dufite nka imyaka 100 yo kuyobora u Rwanda nta muntu abazungu ni bene bacyo nababwiye ati ariko mutekereza mute nababwiye ati ibi muvuga ngo abanyamerika ni inshuti zanyu abanyamerika sibo barwanyaga abatutsi ninde utazi ko abanyamerika bangaga abatutsi urunuka mwakubuza ngo abatutsi bakunda abanyamerika bakunda abatutsi nukutamenya amerika yanze abatutsi kubera ko imyenzi za mbere zagiye muri Congo gutwininga na Che Guevara nibuka ko Che Guevara ageze muri Congo mashamba yo muri Congo abantu ba mbere yakoranye contacts nabo muri iriya revolusiyo ye yise revolusiyo harimo inyenzi niko inyenzi n'abatutsi baze kwitwa abakomuniste inyenzi zagiye kugana abatutsi bagiye kugana bamwe barwanyaga kubera ko bari bamaze gutakara kugira nini ntabwo bari bafite bakavuga ati bumvise ko Che Guevara ageze muri Congo akavuga ati uyu mugabo azadufasha natukwirwana nuko bagiye kugana Che Guevara abanyamerika bahise babimenya bati oh hari abantu bitwa abatutsi ati yes hari n'abakomuniste nawo havuye iriya mvugo yo kwita abatutsi abakomuniste kiriya gihe kwitwa umukomuniste ni kimwe no kwitwa umuteroristi muri icyo gihe tuvuga kwitwa umukomuniste kiriya gihe byari kimwe no kwitwa umuteroristi muri icyo gihe abantu bakajya bakubeshya ngo abanyamerika reka mbabwire n'igihe intambara yatangiraga igihe bapangaga ibi intambara iriya ya 1990 abanyamerika ntabo basapotingaga FPR abanyamerika batangiye gusapotinga FPR bamaze kubona ko Museveni ahagaze neza bakabona injiri zabo none bakavuga ati kadufashe iyo gurupe noneho natwe tuzayungukiraho ariko nta bushu nta miliya bagomba babesha ngo abatutsi ngo nawise ni kiriya cya Tom Ndahiro ngo abaryanise ngo abatutsi ngo ni abayahudi ngo niyo mpamvu abayahudi bakunda abatutsi stupid
kandi abayahudi nibo baha bamwe mu bantu bahaga Habyarimana intwaro kurwanya kurwanya abatutsi kugeza n'ubu ni icyaha muri Israel gutanga document zigaragaza intwaro bagurishaga cyangwa imikorane ya Israel na leta ya Habyarimana bahise babifunga babihindura top most secret kubera iki turi umugabo uvuga ngo wabaku no ibyo nabyo abantu bebesha abanyarwanda niba hari ikintu kizadushyira tugeza cyangwa hamwe ni twewe nk'abanyarwanda kumva ko dushobora kubaka igihugu duhuriyeho ariko kuvuga ngo tukundwa ngo abahutu bakundwa ngo n'abafaransa abahutu abatutsi bagakundwa n'abanyamerika ivyo ni ibyaki ni ugutekereza cyana ubyewe wimubiwire bandabiro batazi abo nibo bashobora kuvuga ibyo bashobora kuba babivuga kubera politiki ariko barabizi ko atari byo so turi gukora ni uko ibi bintu abantu bajya bebesha kandi bifite historical context yabyo hasigaye iki hasigaye kubaka igihugu kiriye kihebe n'ubu wakijyanayo mu Rwanda kikakwigishiriza abantu gukora amabombe sivuple uri umugabo wa Libya Gaddafi yari afite amabombe menshi cyane yari afite ibikoresho byose ariko ntawe yawuje kujya mu mwobo nk'imbeba sasa icyo kirebo ujyanye mu Rwanda kimwe cyangwa ibindi bigufite babyigishe gukora amabombe cyangwa babyongeyeho expertise mu kwica abanyarwanda so what bikumarira iki basa gukurawo n'ubundi cyangwa nabyo ubwabyo aya mabombe bayakoreshe kuri wowe nanjye nabaza turi kwegereza umusozo w'ikiganiro twavuze ko dufite ikiganiro kigufiya Profeseri Charles Kambanda nibyo koko watuganirije ibintu byinshi kandi bikomeye bireba abanyarwanda mwitegereze murebe kuva muri 1994 nibwo impunzi z'abanyarwanda nyinshi cyane zasohotse mu gihugu zihungira mu bihugu by'amahanga ndetse kugeza kuri uyu munsi impunzi ziracyahunga itandukaniro n'impunzi zariho kera ndatekereza ko impunzi ziriho muri iki gihe inyinshi zibayeho neza hari n'abafite ubutunzi batigeze bagira mu mibereho yabo kuva bavuka ariko aho baherereye bubatse ibintu batigeze banubaka mu gihugu cyabo nyamara leta y'u Rwanda yo irarikira wiyumviye nk'amagambo ya James Kabarebe avuga ati yo bari ni bo biga bagatsinda ni bo bafite imitungo ni bo bafite ibyo byose ariko ashyiraho ikintu aravuga ngo abo bana batsinda ngo iyo batigaga ingengabitekerezo ya jenoside yabase n'ababyeyi babo uwitwa Mubaraka Muganga ubushize yaravuze ngo mbere bagendaga n'amaguru bakagenda ibihe n'ibihe ngo none ngo basigaye bigendera na Rwanda iya ngo bakagenda ngo bakabafumbiza amashyamba ngo bagataha bigira insinzi kandi abo bantu nibo bagombye gutanga ihumure bakavuga bati bana b'u Rwanda twafashe ubutegetsi muri 1994 hejuru y'imivu y'amaraso itagira ukuntu ingana nyamuneka nimuze dufatanye twubake u Rwanda bakaba ihumure ubwo ndavuga nk'abantu nk'impunzi ziri muri mu mashyamba ya Kongo n'iziri hirya no hino ibibazo byabaye twese turabizi none kugeza kuri uyu munsi nk'aba banyarwanda bafite ibintu bafite ibya mirenge leta yirwe ibyana inzara ivuga ati aba bantu bafite ibintu ikabacira akari ubutega bakumva ko baruciye bakarumira cyangwa bagize iterabwoba ryabagezeho nta kintu bakora cyangwa bakumva ko ibyo bafite badafite igihugu cyabo kibarengera badafite burya kubura igihugu ni nko kubura ibintu byose nk'aba bantu twegereza umusozo w'ikiganiro cyacu wababwira iki Kambanda ko umuntu ashaka ibintu ntabwo ibintu ari byo bishaka umuntu ushaka ibintu kugira ngo bizakurengere bizagufashe ejo hazaza heza kugira igihugu njye mbona kugira igihugu ni ikintu cya kabiri kuba ufite impano yakuremye n'igihugu cyawe kikiyongeraho nk'abanyarwanda bifata gutyo cyangwa ngo bakumva ko bageze iyo bajya abanyarwanda bumva ko iby'igihugu ngo byarangiye bitabareba ikintu wababwira ikintu wababwira ni iki Profeseri Kambanda murakoze ikintu mu kibazo mbaze cyiza cyane maze igihe kibona ku mbuga nkoranyambaga
abati abantu bageze burayi bakicyarangwa bameze neza na bashaka kugira icyo bakora amukuru wanya Kagame hano nawo tugamye kuwitondera cyane nta muntu ufite amini kumanya Kagame cyangwa kumanya Sekibi ni decision umuntu akora ku gitike hari possibility yo guhindura bari abantu bari hanze bashobora kuba batarina interested mu kumanya Kagame ku mpamvu zitandukanye murabona Sierra Leone ikibazo cya Sierra Leone gishingiye kuri icyo turi kuvuga muri Sierra Leone bararwana hagati y'abantu muri Sierra Leone baturuka ku babyeyi bavuye muri Amerika babacakara mwibuke iriya movuma yitwaga Black Star Line abacakara bageze aho bakarambirwa kuba muri Amerika n'abacakara bo mu Bwongereza bakarambirwa kujya kuba muri mu Bwongereza bagafata ikintu kitwaga Black Star Line ngo umurongo w'abirabura wo gusubira iwabo mu bavuye muri Amerika basetorinze muri Sierra Leone none ubagezeyo abirabura bavuye mu bucakara bahinduse bashaka guhindura abayabura basanzeyo abacakara babo n'abariya abasangwa bo muri Sierra Leone nabo bagashaka gufata bariya abacakara abagiyeyo nk'abacakara nabo bakabafata nka abanze twebwe muri context y'u Rwanda tugombye gukora ibishoboka byose ni biza kubiganiraho abantu bakamenya ko hari Sekibi ushobora no kubageraho kandi twebwe mu Rwanda nabituvuna cyane Kagame arabyigisha ubwe ahora yibushyibuza abanyarwanda ati nzabasanga ari mu bifumbire hari abantu bari muri Europe bari muri Amerika bari muri Afrika batunzwe batunganiwe bashobora kuvuga ubushake wabo bakavuga bati njyewe ntabwo nshaka kugira icyo numva ku Rwanda nabivuyemo ariko nanone gukangurira abantu kurwanya Sekibi ni byiza tugomba kumenya ko hari balance abatabishaka bakomeze igihe cyabo nikigera bagahinduke ifumbire aho bari sawa nta kibazo ababishaka babikore njyewe iyo niyo pozisiyo yanjye nako mbibona nicyo cyiza ntabwo dushobora kubonya se guhinduka Sekibi ntabwo bishoboka ariko ni biza njyewe mu mitekerereze yanjye no kumubona ibintu ni biza ko dufatanya twese tuka buri muntu agakora icyo ashoboye hari abazakora bitandukanye hari abashobora gufata ikibuye akajugunya hari uzafata imbunda akajugunya hari abazabinyuza muri civil society bagakora advocacy naho bagakora amaherezo tugombye kumenya ko kubera Sekibi yari yakomeye cyane nta muntuzi umuntu uzakubita Sekibi ifunsi rya nyuma igifunsi cya nyuma ngo amuvane hariya nta muntu wose yewe n'uzamukubita igifunsi cya nyuma azaba yebeshe gutekereza ko ariwe wakoze akazi gakomeye kurusha abandi kubera nabyo bibaye bamwe bakumva ko bakomeye bakoze urugamba barwanyije Kagame kurusha abandi nabyo bishobora kuzahinduka ikibazo niyo complexity y'ikibazo cyangwa yeye ntambara yo kuwanya Kagame Gandhi hata ni Gandhi uriya wo muhinde yabwiye abahinde mu gihe yabajyanaga muri revolusiyo yababwiye ati niba hari umuntu udafite ibitekerezo biri pure ibitekerezo by'urukundo gusa afite izindi motive ntadukurikire twebwe tugiye kandi n'umuntu uzasigara mu rugo ntadukurikire nawe ni mwiza kimwe n'abazadukurikira nuko Gandhi yubase iriya revolusiyo nayo mpamvu mubona abahindi yabagejeje kure iriya revolusiyo ya Gandhi kubera ko yubakiwe kuri principe yo kuvuga ngo yewe n'abasigaye mu rugo n'abadashaka kutugana n'abadashaka kurwana n'abumva ko bamerewe neza n'umuzungu babanye neza nawe nabone beza kimwe natwe abagiye kwishyira ku murongo w'urupfu ibi bintu tugomba kubizirikana mu ntambara yo kurwanya Kagame sino tuzagira ibibazo na nyuma ya Kagame kurwanya noneho ibyo tuzaba tukiriyetinze mentali tuzaba tukiriyetinze muri process yo kuwanya Kagame
urakoze cyane Professor Kambanda bose utanze message nziza cyane nziza tuzayisubiramo kandi tuzongera tugutumire kugira ngo wongere uyitsindagire mu Banyarwanda kuko ni message rwose izatuma twubaka u Rwanda kwa nyuma yakaga mu Rwanda wa munyarwanda wese n'umunyarwanda wese azishyira akizana tuzigana rero ku mpera y'ikiganiro nagira umubaza akantu gatoya Professor Kambanda numvise ko ngo umwaka w'amashuri mu Rwanda nutangira byari biteganyije mu kwezi kwa cyenda ariko kubera covid none byigize inyuma ntibazigiye neza ariko umwaka nutangira w'amashuri umwaka wa mbere wa kabiri n'uwa bagiye gutangira kwiga mu cyongereza ibyo byari bihari bari barabishyizeho kuva muri 2010 kugera muri 2016 baza kubona ko abana ntacyo biga na gato kubera ko atuma icyongereza babikuraho none babigarukanye none se ubwo urabivuga wiki barashaka kugeza u Rwanda hehe abana batazi icyongereza na gito n'abarimu ngo bazabakorera amahugura y'icyumweru kimwe bisimbizi ndoguza gupika erega mu kuyobora igihugu niba ntabwo ushobora kuyobora igihugu uri wenyine cyangwa ntabwo ushobora kuyobora igihugu ugenda n'umuyaga ntabwo bishoboka kubera ko igihugu nubwo tuba tukibona sasa hivi aho kiri ariko igihugu ubundi ntabari abantu tubona cyangwa n'ibitubona muri iki gihe no ni combination y'ibyashize byo mu gihe muri histoire muri present na future no kuvuga ngo buri kintu cyose kigomba kujya continuity mu gihe uri gukora politiki publiki y'igihugu ugombye kwegi kukumanija buriya politiki publiki njyewe narabize cyane nayo doctor yanjye ya mbere iri muri politiki publiki doctor yakabiri niyo nakoze mu mategeko cyo muri politiki publiki ugombye kumanija buri kintu cyo utantibu ya politiki publiki ugombye kuyiweyinga kuyipima ushingiye kuri continuity na stability ugombye kubalansinga ni umuzani wa politiki publiki awo ni wori continuity na stability noneho hakanava sekta zimwe mu miyoborere y'igihugu zitashobora gufunksiona kereka zigize stability na continuity izo ni za zindi twita ziriya zitwa fondasiyo ya politiki publiki cyambere ya mbere education education inzirana no kubahatisha iyo urebye mu bihugu byinshi minisitiri wa education abaho kugeza bahinduye government tuvuge niba ni abademokrati nibo baze minisitiri wa education avaho ziriya periode ziriya niza abademokrati bavuyeho muri hagati muri aho hagati ntabashobora bamuvanaho kubera iki education ni ibintu bisaba stability na continuity bizana n'akavuyo ikindi kiri intwe iyindi sekta ikomeye cyane isaba stability na continuity ni internal cyangwa ni local government ya ndani governance ya ndani y'igihugu ukongeraho economy ukongeraho diplomacy ibi bintu bisaba continuity na stability ku rwego rwo hejuru cyane none mu Rwanda ibyo mu Rwanda byo Kagame arabiyuka niba minisitiri ava muri famiye yagiranye ikibazo nayo akamuvanaho abantu bose na ubundi muri izo ministries uko zivuze muzajye mureba no muri ibihugu by'amashaka agenda asimburana bakunze gushyiraho abantu bakariyeri muri iyo minisiteri muri education ni abantu bakariyeri ashobora kuba umudemokurati cyangwa umurepublikan ariko ni wa wundi umaze igihe kirekire muri education ku buryo atayugwamo gusa nka insazi mu mata igwa mu mata ekonomi nayo ni uko muzabona nubwo ari aba
demokrati bashyizeho ministri wa economy ariko nabo bamuvana muri umuntu ufite kariyeri ya economy ukoze ibintu bya economy igihe kirekire mu gihugu abikurikirana hafi ni kimwe n'imiyoborere mu gihugu sasa mu Rwanda byo ibintu byo kubatisha Kagame kati mwabona mbaka abanyarwanda babona mu utuntu two tuvuga utuvuga tumeze guce cyangwa utafika agaciro we Kagame ayerebera abazungu gusa niwe afite agaciro abanyarwanda bona utuntu ah aradukubita agatuya agatutsindagira yanatuye nabuye n'abantu bo muri FPR bari yaebe abakomeye abantu bamwe bavuga ngo barakomeye yarababwiye ati mwebwe ntabafunga mwese cyangwa igice kimwe cya kabiri ngabafunga mwese nta kintu byahindura ndiyo tuvuga tumezao tube tuyaho sasa Kagame we u Rwanda kubera arubona abanyarwanda babona kuriya muri yariya image noneho iyo agiranye ikibazo n'abazungu iyo agiranye ikibazo n'abongereza bakamubesha ko abafaransa noneho bagiye kumugana ahita arangira ategeka ati mwigishe mu gifaransa kugira ngo ashimishe abafaransa iyo agiranye ikibazo n'abafaransa n'abongereza ati mufana w'icyo cyongereza nacyo munsiye mu gifaransa so, Kagame nta politiki publiki afite stable agira arahuzagurika kandi abifite n'inyungu Kagame ashaka kuba umwami w'u Rwanda kugira ngo abe umwami w'u Rwanda agombye kugira generasiyo y'abaswa yehene abo nibo ashaka kugira ngo abigireho agombye kubagongera muri education kwanza mbere na mbere n'ubukungu bakene babe ehene gaziya za indahiro urabona ko ndahiro ari ehene yoboye ehene zose ni utanga reba iri ya ehene iyo minisitiri winde bagomba boreki boreki ehene ikara igategeka ikanategeka na dokiteri wo muri kaminuza nawe akandika ibintu by'ubuswa ngo yirukane umwarimu kubera ko ehene yavuze so Kagame afite yakiyitinze ehene kuminti ya yehene ehene zirushaho guhene izindi nizo ziyobore ziyobora zimwe za babombokize itakuto bamorishi yes nabona mwigishije ariko urabyumva ko nibabandi bamerashize Kagame umubajije baba narabigishije muri kaminuza bamwe bariya bamerashize Kagame nabo bazi kwandika ariko akaba agombye kubona digri kandi akabona ngo n'amanota yo hejuru umwe mu baprofeseri bangaga kubaha amanota njyewe ntabashobaga kuntera ubwoba njyewe reka barabizi n'umusirikare w'umuntu kandi kugamba nako ntashobora gupfa njyewe ntabwo ndi nyurupfu ariko urabizi ko muri kaminuza mwibuke ko bagiyeyo bakahasanga abarimu cyane cyane abarimu b'abahutu bakabatoteza umurimu bakamubwira ati nota mama nota turakwiga muri gacaca nuko abarimu benshi bari muri gacaca babajyanye muri gacaca ba kaminuza abana babikoraga ntabatanga amanota bakamufunga bakajya muri gacaca hari abarimu n'abaguya n'amazina bari kukorera muri gacaca muri muroko kubera abanyeshuri bariya ba Merci Kagame behene twaragira gehene harimo abahanga yes bamunda bazi bari abahanga ariko ehene zimaze kujya mu buyobozi bari abahanga zabashije ku ruhande ubu ni mu buzima bwa ehene zazibombori zizindagiro zizindagiro kuyobora n'abaswa sasa wayobora gute n'abaswa ngababombori bombori arakubwira ngo ngo ni umucyo ngo ni umucyo ngo umucyo ngo byemewe ngo ni umucyo w'unyarwanda nabibonye abyandika urya bombori se icyo gutahari izina kizina kina cyo kiragoranye nko kuragoranye ngacukura kimisirani n'imisirani ibiki ntabwo education baya agaciro mu gihe bashaka ehene nyinshi ntabishoboka so education barayishe birababaza cyane nta barimu bafite bazigishe cyongereza
ariko nta wizatinda nibagira abantu babonye mu Faransa bazahindura babasubiza mu Faransa nuko nyine bagende bahindagurika biyendagurika gutyo nuko education yahagamye no kwemeza ariko ndabwizo kusha abantu ba mukuru wa Nyakagame tumenye ko hazabe intambara ikomeye cyane yo kubaka ubukungu na education ya Nyakagame ya bizagora na cyane kubera yarabisenye kubigeza kuri fondation ya byabaje ibanda murakoze cyane Professor Kambanda wawe mbaki yaryama sesenguye rwose cyane kose abanyarwanda bazabumva bongera babasabe kuzanize ko nituriyambaza mu buzagaruka mu kongera mukatuganiriza mukaganiriza abanyarwanda bakunzi b'ukuri sawa murakoze Félicien wagira icyo uvuga cyangwa tugusezera nyine tukarangiza tugasoza ikiganiro murakoze Profesori Kambanda urakoze nawe Madamu Chantal Mukega twafatanyije gutegura iki kiganiro y'agaciro kuba wabonye uyu mwanya kugira ngo tuganirize abanyarwanda abanyarwanda kazi dushoje ikiganiro cyacu ariko njyewe hari ikintu yenda mu gusoza navuga ntigeze nemera cyane kuruhare rwa Kambanda avuga ati kubwira abantu ko bagombye gukora ibintu ikibazo ku banyarwanda nuko umuntu arebera ikintu kibi yenda kumva ko kitamureba ejo cyaza cyamugeraho kandi mbere yavugaga ngo umusonga wundi ntumubuza gusinzira agatangira akavuga ati nyamuneka nimuhaguruke mu ntabare kandi igihe yabibonaga ku bandi yumvaga ari nk'ibintu bisanzwe ibyo njyewe ntabwo natinya kuvuga ko atari byiza kuko iyo ubona ikintu kibi ukabona umuntu akora ikintu kibi ukagitebera ugaceceka no mu mategeko burya bavuga ko iyo warebeye ikibi nawe uri umufatanya cyaha uba wemera cya kibi ko kibaho rero biramutse bishobotse ntabwo abantu babihatira abantu ariko abantu bakavuga bati hano hantu hari ibintu bibi bibaho hari ubwicanyi hari ubuhemu nyamuneka abantu bakagerageza kugira ngo barebe ko ibyo bintu byahagarara abantu bose bakabaho mu byiciro byabo ariko batagezweho n'impfu zitandukanye ibyo njyewe niko mbibona iyo ntabwo ari ukuvuga ngo ntabwo twemeranya twemeranyije na njyewe twemeranyije na kwijana nabyo dukora nabyo duhoramo tukangurira abantu babone si kibi bamwamagane ariko hari abavuga ko ntabo bibareba ikiza ni uko Kagame abagiraho nabo akabacimbagura so ibyo turi turemeranyije na kwijana ni kibi tugomba gushobora kwisi ubwo rero Profesori Kambanda turagushimiye tuzongera tugushakire n'undi mwanya abanyarwanda baragukunda bakunda analize zawe bakunda ibitekerezo byawe tuganire kandi dukangurira abanyarwanda kw'ejo hazaza heza ari ahabo ejo hazaza heza h'u Rwanda h'igihugu cyacu n'abanyarwanda muri rusange n'abacu kandi buri muntu wese aramutse abigizemo uruhare kugira ngo aho heza azahishimira avuga ati nabigizemo uruhare yaba ari intambwe nziza ujye ukunda kubwira abanyarwanda uti ngewe Kambanda sinzapfa n'ibyo koko kuko nirashyira n'imyaka igihumbi iri imbere abantu bazajya batega amatwi bumve analize zawe zizafasha n'ikinyejana kizaza n'ikindi kizaza kubera ko wagiye wigisha abanyarwanda ibintu byiza ntabwo uzamera nka Perezida Paul Kagame tuzigukira ku mabi yakoreye abanyarwanda akaba ari nabyo tubwira abanyarwanda tuti nyamuneka atanga igitekerezo cyawe utanga uko wifuza ko u Rwanda rwenze uko umunyarwanda yazabaho kwicara ugaceceka ejo ukazapfuka bijyana nta kintu biba bimariye abanyarwanda nta nicyo biba bimariye igihugu icyo nicyo dukanguriza abanyarwanda ni ibyanyu ni ibyacu twese reka tubikore kandi tuzabyishimire njye ku bwanjye nicyo nasorezaho Madamu Chantal bahari ko wakongeraho ubwo twasezera ku mutumirwa wacu kandi twizera neza ko n'ikindi gihe tuzongera tukamwiyambaza tukagira yenda ibyo yagezaho abanyarwanda cyangwa yaganiriza abanyarwanda murakoze icyo nakongera nakongeraho rwose nakongera gushimira cyane Professor Kambanda uyu mwanya yaduhaye rwose ni umwanya turawumushimira kandi yatwigishije byinshi yagejeje byinshi ku banyarwanda nkuko asanzwe abikora Kambanda Professor Kambanda ntawe utamukunda umuntu wari kuwukunda ukunda ukuri wese aramukunda ubwo rero abanyarwanda akazi abanyarwanda mwakoze kudutega amatwi abagize iki kiganiro murakoze bye bye.